Haleluya. Yesu nashimwe. Ndanezerewe mu mutima wanjye kuko nongeye guhagarara imbere y'Imana imbere yanyu uvuga ijambo ryayo. Imana ibishimirwe. Iminsi ibaye myinshi kandi yahitanye benshi, ariko twebwe Imana iratuzigama, turacyahumeka. Kubw'ibyo muntize ibiganza dushime Imana tuyicyubahiro. Amen. Reka rero tubanze turirimbe indirimbo y'104. Nsabe Felisi ndetse na Mama Samuel abamfashe batuyobore muri iyo ndirimbo, hanyuma tuganire twibukiranye ku magambo y'Imana. Imbabazi z'umukiza zamuzanye kunshungura, natabijwe ibyanjye, ahuramurangiza nari bisa yoyiza amfata ransayura, nari mu mwijima ukomeye, natinze cyane Yesu ampamagaraga, nyuma nirigiye ijambo rye. Yesu arawi ari misayo, ari misayo, aramfata ari mu mwijima ukomeye, agifite inkovu yewe nari misa aramfata Yesu aramfata aransayura, nari mu mwijima ukomeye, nari misayo, nari misayo, aramfata Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Imbabazi z'umukiza nizo zamuzanye kuducungura. Twari kure, twari mu isayo y'ibyaha, ariko kubera urukundo rw'Imana itanga Yesu kugira ngo aze kuducungura. Yesu yihanganira byinshi, imibabaro yaciyemo arayihanganira kugira ngo aturonke. Izina ry'Imana ririhimbazwe. Igice cya nyuma kiravuze ngo none mpora mu mahoro ye, ngo umutima ni muzima,
ariko icyatumye ncungura akankiza sinkizi. Birashoboka ko uyu munsi turi hano mu nzu y'Imana, nawe ukaba uririmba imbabazi z'Imana, ariko ukaba utarasobanukirwa impamvu Yesu yaje kugucungura. Ukaba ukibaza ikibazo cy'izi mbabazi. Nta kindi cyatumye Yesu atwitangira, ni urukundo adukunda. Iyo dusomye Bibiliya iratubwira ngo mbere yuko Yesu aza, isi yari yuzuye umwijima, ariko Yesu aje isi ivirwa n'umucyo. Bishatse kuvuga ko Yesu ari umucyo. Uyu munsi rero dukeneye kuba muri Yesu, kuko Yesu ari we mucyo w'isi. Muri Yesu niho tubonera amahoro. Iyo umuntu ari muri Yesu araruhuka. Haleluya. Uyu munsi nateguye ko tuganira ku ijambo rijyanye n'izi mbabazi, bitewe nuko abantu benshi baravuga ngo ni abakozi b'Imana, ariko biragoye ko dukorera Imana tutarabona Yesu, tutarasobanukirwa Yesu. Tukibaza iki kibazo, ukibaza ku bijyanye n'agakiza, utarasobanukirwa agakiza akariko. Ariko uyu munsi nje kukubwira ngo ni muze duhaguruke twiyereze gukorera Imana. Hanyuma nitumara kwiyereza gukorera Imana, twegerane, buri muntu wese abera inyunganizi mugenzi we, amukomeze. Niyo ntego y'ikiganiro tugiye kugirana. Amen. Biragoye ko umuntu akorera Imana atazi. Kandi uyu munsi tugwije abantu benshi bavuga ko ari abakozi b'Imana. Umubare nyamwinshi iyo ugandiriye nabo barakubwira ngo turi abakozi b'Imana. Ariko wakinjira mu buzima bw'umuntu ugasanga iyo Mana avuga ntabwo arayimenya. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko abantu batarasobanukirwa agakiza isi yabonye. Ako gakiza rero ni Kristo Yesu twahawe nk'impano kubw'imbabazi z'Imana. Niba rero dukwiriye, dushaka gukorera Imana, dushaka kwitwa abakozi b'Imana, dukwiriye ko tubanza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, akaba mu buzima bwacu, akatuyobora, akatumurikira kugira ngo tuvirwe n'umucyo. Bitewe nuko isi dutuyemo, isi tugendamo yuzuye umwijima. Isi ikeneye Kristo Yesu kugira ngo imurikirwe. Ntabwo wakorera Imana utaramenya Kristo, utaramenya agakiza. Ese agakiza ni iki? Ni ibibazo abantu benshi bibaza, ndetse binashoboka ko nubwo twicaye hano kandi duhora mu rusengero nawe waba wibaza ngo agakiza ni iki. Ariko uyu munsi nje gutangariza ko agakiza ari Yesu Kristo. Amen. Yesu ni impano isi yahawe. Ngira ngo iri jambo si ubwa mbere ndivuze, njye numva narivuga cyane. Impamvu narivuga cyane nuko hari ikintu nabonye kuri Kristo Yesu. Maze kwakira Yesu akinjira mu buzima bwanjye, ubuzima bwanjye bwarahindutse. Amen. Nawe ndakwifuriza kwakira Yesu, ukamuha umwanya mu mutima wawe kugira ngo kubone ukukorera Imana. Ushobora kusubiza uti ngewe namaze kumwakira, kubera ko hari ibimenyetso bitandukanye bigaragaza abantu bakijijwe
kandi binabemerera kwitwa abakozi b'Imana. Icya mbere ni ukuba umuntu yarabatijwe ndetse akongeraho no gukomezwa cyangwa gusenderezwa. Hari ibintu byinshi bigaragaza ko urebesheje amaso y'umubiri, urebye nk'abantu, wabona ko abantu mbese bemererwa gukorera Imana cyangwa se twemererwa gukorera Imana. Ariko iki twemerera gukorera Imana ni iki? Ni uko tubanza kwakira izi mbabazi. Izi mbabazi tumaze kuririmba. Uyu muririmbyi yaravuze ngo imbabazi z'umukiza zamuzanye kuncungura. Nasomye Bibiliya muri iyi minsi irambwira ngo agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ndatinda kuri iri jambo ryitwa agakiza. Agakiza si ukubatizwa. Agakiza si uguhindura aho wabaga ngo ujya ahandi. Ahubwo agakiza ni ukwizera Kristo mu mutima wawe ukamwakira akayobora ubuzima bwawe. Kandi iyo wamaze kumwakira Kristo, byanza bikunze ugomba guhinduka, ukagira ibimenyetso, ukagira indangagaciro zigaragaza ko wamwakiriye. Ngeze aho ndavuga ngo mbese hari ikimenyetso kigaragazaho ko wamaze kwakira agakiza, ariho Yesu Kristo tuvuga. Ngewe Yesu Kristo ntabwo mutandukanye n'agakiza kuko namaze gusobanukirwa ko Kristo ari we gakiza. Amen. Wamaze kumwakira. Niba waramwakiriye, ni iki kigaragaza yuko wamwakiriye? Tugiye gusoma Bibiliya. Nasomye mu gitabo cya Petero wa mbere, tugiye kuhasoma. Nsanga mw'ibimenyetso bigaragaza abantu bamaze kwakira agakiza. Ntabatindiye, reka dusome Petero wa mbere igice kimwe, duhere ku murongo wa mbere tugere kuri 16. Nsabe pasiteri amfashe kuhasoma byihuse niba yahageze. Petero wa mbere igice cya mbere 1 kugera ku 16. Niba utarahagera nahasoma twihuse. Petero intumwa ya Yesu Kristo, ndabandikiye mwebwe abimukira b'itorero mu batataniye Iponto ni Galatiya ni Kapadonikiya, muri Aziya, Bituniya, mwatoranijwe nk'uko data wa twese yabamenye kera, mubiheshejwe no kwizera no kwezwa n'umwuka, kugira ngo mwumvire Imana, muminjagirwe amaraso ya Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe. Imana y'umwami wacu Kristo ari na se ishimwe kuko yatubyaye ubwa kabiri, kuko imbabazi zayo nyinshi ziri, kugira ngo tugire ibyiringiro bizima biheshejwe no kuzuka ku mwami Yesu Kristo. Tuzabone umurage utabasha kubora cyangwa kwandura cyangwa kugajuka, ariwo namwe mwabikiwe mu ijuru, mwebwe abarindwa n'imbaraga z'Imana kubwo kwizera, murindirwa agakiza kiteguwe kuzahishurwa mu gihe cy'imperuka. Nicyo gituma mwishima nubwo hakwiriye kumara igihe gitoya mubabazwa n'ibigerageza byinshi, kugira ngo kwizera kwanyu guhagarare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi, kandi izahabu nubwo ishira igeragereshwa umuriro, kandi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko ari ukukuri, amaherezo kuzabahesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro ubwo Yesu Kristo azahishurwa.
uwo mudukunda uwo mukunda mutaramubona kandi nubwo none mutamureba muramwizera, nicyo gituma mwishima ibyishimo bitavugwa, kuko muhabwa agakiza k'ubugingo bwanyu ari ku ngororano yo kwizera kwanyu. Abahanuzi bahanuye iby'ako gakiza barondora iby'ubuntu bw'umwami mu gihe kizahabwa, barondora iby'ubuntu bw'umwami mu gihe kuzahabwa babishimikiriye, barondora igihe icyo ari cyo n'ibimenyetso byacyo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo, agahamya imibabaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka, kandi bahishurirwa yuko batabyerekewe ahubwo ko ari imwe babyerekewe. Ibyo nanone mumaze kubwirwa n'ababwirije ubutumwa bwiza babwirijwe n'umwuka wera wohererejwe abava mu ijuru, kandi ibyo abamarayika babigirira amatsiko bashaka kubirunguruka. Nuko mukenyere mu mitima yanyu, mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose impano y'ubuntu muzazanirwa ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji. Imana idufashe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Dusomye amagambo menshi ariko twumvishijemo ubuntu, twumvishijemo guhishurwa kwako gakiza. Iyi mpamvu ikiduhesha agakiza ni ukwakira Yesu umwami n'umukiza, kandi tukamishagirwaho ayo maraso ya Kristo yavuye ku musaraba, ayo yatanze ku bwacu. Iki gihe aya maraso yamenekaga ubwo Yesu yazaga mu isi, yaje afite intego yo gukiza abari mu isi, bituma yitanga, anyura muri ya mibabaro. Wumvishije sibwo bwa mbere uyumvishije uyu munsi, ndahera aho ugereye ku makuru ufite nongereho gatoya. Umaze kumva inkuru za Yesu Kristo, ukuntu Yesu yaje mu isi agakubitwa, akabambwa ku karubanda, agapfa, agahambwa, bikarangira azutse. Aho yari ari gutanga agakiza, yari mu nzira y'agakiza, yari ari kumurikira isi kugira ngo ivirwe n'umucyo, ive mu mwijima. Abamwakiriye rero bakamwizera, yabahaye ikimenyetso cy'umwuka wera. Uwo mwuka wera niwe ubafasha mu buzima bwa buri munsi, niwe ubamenyesha amakuru, niwe ubahishurira, akabamenyesha icyo bakwiye gukora kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ariko uyu munsi umuntu utaramwakira akeneye kumubona, akeneye kumumenya. Dusanze ko hari abamuvuga bataramubona. Ese Yesu tumubona ryari? Tumubonera mu mirimo akora. Twari turimo turirimba indirimbo zivuga ngo turaririmba, turavuga iby'imbaraga, turavuga iby'imirimo, ibyo twamubonanye. Hari ukuntu wamubonye cyangwa nturamubona? Niba waramubonye, hirimbanira kumenya icyo ashaka ugikore. Ngo ubwo Yesu yazaga mu isi, abahanuzi bari baramuhanuye, bari baramuvuzeho, bavuga iby'imirimo azakora, bavuga iby'imbaraga, ubutware buzaba kuri we. Ariko hari abyumvishe ntibabyitaho, ntibabiha agaciro. Uyu munsi wa none wowe umaze kumva inkuru nziza y'agakiza kazahishurwa, ariko uko waramaze gusobanukirwa no kumenya ko ari Yesu, witeguye ute kumwakira ubwo azaba agarutse, ubwo azaba aje? Witeguye ute
uhagaze ute mu mwanya wawe, wowe wamaze kumwakira nk'umwami n'umukiza, ugezehe uri kubwira abandi iby'agakiza, umaze kubabwira kangahe ko Yesu ari umukiza. Biradukwiriye ko uyu munsi wa none twegera abantu bakiri mu mwijima tukababwira yuko Yesu ari umukiza, ariko mbere yuko tubabwira dukwiye kuba twaramaze kumumenya by'ukuri. Haleluya. Ngo umurongo wa 13 turavuga ngo nuko mukenyere mu mitima yanyu, mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose impano y'ubuntu muzazanirwa ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Iyo tuvuze ibisindisha ni byinshi. Hari ibintu byinshi bisindisha bitari vino. Abantu benshi basinze amagambo, abandi basinze ubugome, abandi basinze ubusambanyi, abandi basinda moko, abandi basinze urwango. Ibyo byose ni ibisindisha. Ntabwo ibisindisha ari vino cyangwa inzoga nk'uko tubivuga, ahubwo ibisindisha nibyo. Birashoboka yuko waba uba mu rusengero ariko uri umusinzi. Abasinze amaganya, abandi basinze ubwibone, abandi basinze buzuye kwikakaza, kwifuriza abandi bibi. Iyo uri muri ubwo buzima, ubutarakira agakiza, ubutaramenya Kristo, ni byiza yuko umuntu wamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, hari ukuntu abaho, arahinduka, ahindura ubuzima. Ntabwo gukizwa ari uguhindura idini, ntabwo gukizwa ari ukuvaho wabaga ngo ujya ahandi, ahubwo gukizwa ni uguhindura ubuzima. Dukeneye kumenya niba warakijijwe, ariko wowe usubize mu mutima wawe. Ni iki kigaragaza ko wakijijwe? Nuko wavuye aho wabaga ukajya ahandi, ukaba uri hano? Ikikugaragaza aho agakiza ni uguhindura ubuzima, ni uguhindura uko wabagaho. Umuntu wamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, hari ukuntu abaho, hari uko avuga, hari uko agenda, hari uko yambara. Ubuzima burahinduka. Iyo umuntu akwitegereje, ni iki kikugaragaraho kigaragaza ko wakijijwe? Impamvu ntavuze cyane ku gakiza nuko nzi neza ko mwamaze kumenya ko Yesu Kristo ari we gakiza. Niba kandi utaranabimenya, uyu munsi urabyumvishije. Agakiza tumaze kumva ko ari iyo impano twahawe, na agakiza kazahirwa, kandi ako gakiza kagomba guhishurwa. Ni Yesu Kristo. Yesu yamaze kuza, ababazwa ku bwacu. Nicyo gitumye tumaze kuririmba imbabazi z'umukiza zamuzanye kuducungura. Ese yaragucunguye? Wakiye uko gucungurwa? Ubaho nk'uwacunguwe? Cyangwa nawe uri umusinzi? Hari inyigisho nyinshi zitandukanye nazo zisindisha kuruta inzoga. Hari ubuzima abantu babayemo bubagaragaza nk'abasinzi. Wowe uhagaze hehe? Ni iki kikugaragaza ko wakijijwe? Usibye kubitubwira, usibye kubivuga, umutima wawe ukwemeza ko wakijijwe. Nicyo gituma nababwiye ngo dukwiye kwezwa, muze twiyereze gukorera Imana. Ntabwo kuririmba indirimbo turirimba ari byo bitugaragaza kutugira abakozi b'Imana, ahubwo mureke duhindure uko tubayeho. Ubuzima bwacu bugaragaze uwo tuvuga.